mwibagirwe gukora subscribe aseka atari amafaranga mbambatsi mwakoze subscribe siko muri kuneza imbere arapiye songa mbere yera moral ukine gorira iye mu rugamba rwo kubohora igihugu hari ibitero ndetse n'ibikorwa byihari byakozwe ndetse bisiga umugani n'amateka byihariye ku buryo n'ubu ngubu uri kumwe n'abandi ujya kumva ukumva babigarutseho mu buryo bwo kubitangarira banabisuramo nk'abari bahari ndetse ugasanga babara inkuru ushobora kumva ko aho hantu hari hagoranye niyo mpamvu rero natwe twifashishije zimwe mu nyandiko zitandukanye tugiye kugaruka ku bikorwa by'indashyikirwa binihariye byakozwe na RP Inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu bimwe byakozwe kugira ngo harokorwe abatutsi bari bageremewe n'interahamwe ndetse ibindi nama yari yihariye ibya gisirikare byagejeje Inkotanyi ku ntsinzi irambye bakabohora u Rwanda igikorwa cyihariye tugiye kugarukaho no uburyo Inkotanyi zabashije gutabara abatutsi bari bihishe mu kigo cya Centre National de Postorale Saint-Paul hari mu ijoro rya tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu rishyira ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi 1994 ubundi kuva tariki ya 7 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi 1994 ubwo jenoside yari itangiye gukorwa mu gihugu hose umututsi aho ari hose yashakishije hashoboka hose yari kurokokera rero mu mahitamo menshi kuri benshi hari mu nsengero no muri za kiliziya zitandukanye mu gihugu kuko niyo urebeye mu bushakashatsi bwakozwe kuri jenoside yakorewe abatutsi bukozwe na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu mu mwaka w'ibihumbi bibiri bwagaragaje ko nibura 11% by'abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi baguye mu nsengero rero no ku kigo cya Saint Paul nacyo cyabaye hamwe mu hantu hahungiye abatutsi bakirwa na Padiri Hakizimana Celestin wakiyoboraga wabafashije mu gihe cyose bahamaze bumwe mu buhamya bw'umuntu wari mu bari bahungiye muri Saint Paul witwa Masengo Gilbert aganira n'ikinyamakuru cya igihe.com mu mwaka w'2018 yavuze ko Padiri Celestin cyatabahari cyatarafite kuko ntako tagize ngo abantu bagera ku 2000 bari bamuhungiyeho kugira ngo babeho Saint Paul ituranye na Kiliziya Sainte Famille ari yobowe na Padiri Wenceslas Munyeshyaka we wakoze amabi menshi akagira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu buryo buzwi ku buryo yibasiye abatutsi mu buryo bukomeye ubwo yagendanaga imbunda ya pistolet ku buryo yakoze za liste nyinshi z'abatutsi bishwe bavanwa ahangaha muri Sainte Famille à l'intérieur de la Sainte Famille, il n'y a pas de miliciens. Pas de miliciens. Je suis désolé, j'en ai filmé à l'intérieur. À l'intérieur. Non. Écoutez, tu n'es pas dedans, c'est moi qui réponds. Gusa bitandukanye n'ahandi henshi mu gihugu aha kuri Sainte Famille no muri Saint Paul ntabwo abantu bahungiye bahise bicwa kubera inyungu za guverinoma y'abajenosideri mu gitabo Shake Hands with the Devil Failure of Humanity in Rwanda yanditse ko abatutsi bari bahungiye muri Kiliziya Sainte Famille n'ikigo cya Saint Paul abatutsi bari bahungiye muri Hotel de Mille Collines ndetse n'abari bahungiye Kabgayi ndetse na hitwa Nyarushishi muri prefegitura ya Cyangugu batahise bicwa kubera leta y'abajenosideri bihawemo inama na leta y'Ubufaransa kwaruka abantu bari bahungiye aho ngaho bagombaga kureka kwicwa ahubwo bakerekanwa nk'abakeneye gufashwa ibyo rero bikaba byaranifashishijwe mu guha uburenganzira ingabo z'abafaransa muri zone turikwaze kubera abantu nk'abo ngabo gusa byagaragaraga ko iyo abafaransa batagira aha ngaho abatutsi nabo bari kwicwa gusa ibi ntibivuze ko abatutsi baticwaga kuko aha hantu mbabwiye ntibyabujije ko interahamwe zazaga zigashimutabu zishaka zikajya kubica rero benshi n'ubundi ingabo z'abafaransa zaje muri operasiyo turikwaze benshi baramaze kurokorwa nk'abo muri Milikorine ho habayeho ubwumvikane hagati ya XFAR na RP Inkotanyi habaho kugurana abantu maze impunzi z'abatutsi zari muri hoteli zijya mu gice cyagenzurwaga na RPA rero muri Saint Paul byakozwe mu buryo bwa gisirikare aho abakomando ba RP Inkotanyi bakoze iki gikorwa barabo muri bato ya Bravo iyoborwaga na Colonel Twahirwa Dodo zari zimaze gushinga ibirindiro ku gisozi mu bice bishinzwe kaminuza yigenga ya Iyerika rero ingabo zari ziyobowe na leta ya de Colonel Jacob Tumwine zari muri iyi bato nizo zarokoye abo batutsi bari muri Saint Paul iyi operasiyo ntiyari yoroshye na gatoya yasaga n'ubwiyahuzi uyitumwe ne Jacob wayobowe nawe ari imbere ya mikoro z'abanyamakuru yabisubiyemo ko bari bamaze kumenya amakuru bakanategura uko bazabohoza abo bantu bari muri Saint Paul byari ikintu gikomeye kuko iyo operasiyo yagombaga kuba ari uko babonye uruhushya rw'umugaba mukuru w'ingabo RP Inkotanyi General Major Paul Kagame nk'uko yabigenje kenshi mu gihe yari afite inshingano zo kuyobora Inkotanyi yasesenguranye ubwitonzi iyo operasiyo yarangije kuko atanga uruhushya rwo kuyikora ahantu Saint Paul hari rihari ku gice cy'umujyi wa Kigali cyari kiri mu maboko ya XFAR rero Inkotanyi zari zigiye kujya mu birindiro by'umwanzi bari bahanganye bakahavana abatutsi bari bahari bakabajyana ahantu hizewe byari ibintu bigoranye cyane ariko umutima izi ngabo zari zifite wari wo gutabara rero bumvaga bagomba kubikora dufite umutima determination yo kugira ngo dukize abantu cyane cyane ko na mbere yaho ubuyobozi bwacu bwabyaga bitukangurira cyane na mbere yaho tujya gutangira intambara twaje muri uwo mwuka
kugira ngo tuze tubohora abantu bari bababoshywe na leta icyo gihe gituko. Mu nyandiko zitandukanye za CNRG zigaragaza ko iyo operasiyo yatangiye ku manywa y'ihangu ya tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994 ndetse abari bihishe muri Sempro bakavuga ko mu masaha ya saa saba z'amanywa aribwo bumvise amasasu menshi y'ingabo za RP Inkotanyi zari zihanganye n'iza FARC mu buryo bukomeye kugeza zizitsinsuye. Noneho mu masaha 8 z'ijoro nibwo izi ngabo zageze kuri Sempro zifashishije bamwe mu bari bahahungiye barimo n'uwitwa Masengo nagarutseho maze abwira abagenzi be bari muri Sempro ko Inkotanyi zije kandi zije kubatabara. Iyo uganira n'abari bahungiye muri Sempro kenshi kandi kenshi cyane ntibajye babona amagambo yo gusubiramo uko biyumvaga kuko n'amarangamutima batajya babasha gusobanura. Izi ngabo zasohoye abagera ku 200,000 zibacana mu nzira ya Kinamba Gisozi batsinda bajyanwa ahitwa Kawe nibura hari hize umutekano. Iki gikorwa cyo kurokora abatutsi bari muri Sempro bikozwe n'ingabo za RP Inkotanyi ni kimwe mu byaranze ubutwari ntagereranywa bwa RP Inkotanyi buzahora bwibuka mu mateka yose y'u Rwanda. Ndetse kandi ikindi kiyongeraho iyo operasiyo yakorewe ahantu hari hagoranye kuko hasaga n'ahari hagati mu bice byari bikigenzurwa n'ingabo za leta y'icyo gihe FARC kandi zikaba zitarashakaga gutakaza umujyi wa Kigali. Muri make iyo operasiyo kuri bamwe igaragara nk'iyo kwiyahura ariko mu bwitangire n'umutima wa kimuntu w'Inkotanyi zari tanze zirokora abo bantu. Abarokotse bahora bashimira Inkotanyi zababohoye ariko kandi ntibanibagirwa Padiri Hakizimana Celestin wabarwanyeho ubu yabaye umusenyeri ariko buri gihe amashimwe yabahora muganaho kandi cyane. Turi ku ngingo yo kurokora abantu byakozwe n'Inkotanyi. Reka mbabwire indi operasiyo y'agatangaza y'ingabo za RP Inkotanyi yo kurokora abatutsi bari Kabgayi hari ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994.